Azabazana, Yesu azabazana, abari kure bose Yesu azabazana. Ese bimeze bite si byaha? Musamu mabuja, urabona se n'agafiriti katameze neza? Ndabona ari sawa kabisa. Cyakoze uburyo abana bawe bakunda ifiriti ni ukujya uhoza amavuta n'ibirayi muri uru rugo. Aha shahu se sipe ko abana babaho neza ariko bitaweho na se na nyina, ukaba ubona ko wabo atakibitayeho yaradutereranye. Ubwo urumva ayo mafiriti rimwe na rimwe bazajya bayakura he ise yirariye mu tubari n'ahandi? Reka mama Kiki, nawe ntugate icyizere gutyo. Humura, papa Kiki hari igihe kizagera nyine akabona ko akosa, nawe akigarura akita ku muryango. Reka ibyo tubyihorere, ahubwo arurira abana barye dore amasaha yakuze. Mama, kuko ibi biryo biraryoshye, ubindetse niko nabimara. Ariko Gito, nawe ntukajya ubeshya. Ubu urabona ako kada kawe kajyamo ibi biryo twese turya turi bane? Ahubwo mama, ahubwo mubiturekere njye na Kikito turebe utaha ubundi kubimara. Ubwo mutangiye utwo dukino twanyu, ubwo mutangiye guhaga. Ndabeshya ki? Alexi. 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 Reba ariko. Amajyepfo ariko usinda neza mu buzima. Niyo umuriro wabonye uryohereza ijoro. Bwakeye, nananiwe cyane rwose. Bwakeye. Mbese cyakora twige ko umuntu akubonye atamenya ko ari nyine wowe, ukuntu umeze n'ibintu ukora biratandukanye. Ushatse kuvuga iki? Gifite umugabo. None se nijoro ari akazi nakoze k'abagabo? Ese ubwo ntabwo uri kuvuga ibyo ndi kuvuga? Wabaye nemeye. Biba bimeze neza. Ndetse umuntu akubonye uzi utamenya ko ari wowe. Aha. Mu bantu hose nyine umubiri wawe wose urakora. Ntacyo, ngo genda iyarange ujye ndebera isura, ryuke ndebe niba nakwirambura reka. Reka nze wisuma, ariko ikuremo ibintu byo kwinanura, relax, sibyo? Ujye muri ndebera dushe. Isura ujye dushye ndebera. Umva. Mbwira. Ubundi njye nahise ngira gutya vi uzi ko kubona atamenya ko uri gukora akazi ke. Wallahi nemeye. Ahubwo rero wakoze. So rero ndumva ushobora kugenda koga, ndagutegurira isume na burosada muri dushe. Abateguye, genda urebe Majesty aduhereze gahunda y'uyu munsi. Nari ndebe ko wabyutse. Sawa, murebe. Byuka. Samaze ntibafite hangover. Nanjye mfite aho ngaho byataye, ntabwo wareba. Reka ndebe ba Alex ko babyutse, hanyuma n'umuyobozi nyine ku buryo après midi duhita tujyana adashobora, ariko turayikorera andi. Morning, morning guys. Morning, Minyo. Uyu mwabyutse? Twabyutse, umeze ute? Ni sawa. Umva waje se Queen, nyine ndabona akanyamuneza ari kose. Reka ibyo bintu bireke. Ariko Wakira. na hangover mukunda, aho ndizera ko yari yakoze umuti nk'ibisanzwe. Kandi n'ibisanzwe se ko ari umuntu wanjye, ko tuziranye? Ahubwo se mbwira, Alex nabonye nijoro umutwara murandasi nk'umurwayi, aracyariho? Mbareba nyine, ari kureba make-up, ibintu byose biracyariho. Ndabona na make-up yashyizeho, ndabyumva. Sha, mureke gahunda zo mu mashuka. Sibyo minyo? Munyonzi wa mbere muri Kigali barakubaza. Kwibajya imbora ubundi se ninde munyonzi ukurenze? Ako umva, reka mbabwire ko mupanga gahunda y'umunsi. Umunsi na gahunda ihari. Umva nyine, ngize n'Imana. Mupange dukoreshe ariko. Bo ngize n'Imana muraje, ndababona muri batatu, Alex adahari. Murabona ni uriya mutipe Alex turaziranye bisanzwe, tubira urumva ari ibintu bya danger. Ni mu cyaro twarakoranye, yaje hano nyine, kandi urabona afite kenshi byataye. Urabona aha ngaha ntabwo duheruka kawaii n'iki. Ngiye kugenda mutere injuga, sibyo? Muhongoze, hanyuma après midi tujye hehe? Shop. Iyo niyo deal. Niyo mpamvu ukunda geste wanjye. Kaze murebe. Ubuzi ubundi ni butonya. Si ubizi se umuntu abaho rimwe? Ndaje. Cyangwa atari nawe rero. Ariko si ibi ni ibiki koko, Mana yanjye? Ubu ni iyihe mikino papa Kiki ari kunyina koko? Naraye nicaye ijoro ryose, sinzi aho yaraye, sinzi uko ameze, iki byose munegereje umugabo, none buranze bunyereye kugeza n'ubu. Abagore b'umujyi baranze baramuntwaye. Aha nzaba ndeba ibye n'abo bagore be. Mbega umukobwa we! Kigali ni gutya babayeho, ansizemo imvune. Mbega umugongo, agatuza, imbavu. Ariko ntacyo. Ariko uriya mukobwa Minyoni aruta mama Kiki wanjye, nta naho bahuriye, nta naho bahuriye. Nariye neza gusa. Yanyemeje. Lexi. Sema. Alexi. Niki bro? Wabyutse bro? Nabyutse wanga. Man. Umva se. Nta mukobwa se wasanze ari pose? Umva, yasizemo imvune, agatuza, Genda. umugongo. Niko abantu b'i Kigali bameze, man. Yansizemo imvune, ariko nariye neza. Umva se man. Nyine ni uko nguko tuba tubayeho, numva. Hano i Kigali rega ibyaro man nta keza kabyo. Urumva? Umva. Ugomba kuza hano i Kigali nawe ukaryoha ukabona. Umva, icyo nzi cyo naje nje umwanya munini nzajya nkumara ahangaha, niba ngombwa nzigumira ahangaha burundu. Nta gahunda yo gusubira mu cyaro noneho ufite? Ntayo. Nta nanjye. Nta gahunda afite. Noneho ahubwo se ntabwo ushonje, man? Ceceka. Ahubwo se umva, wagiye kugura amandazi ku muhanda tukareba niba twajya kumva inzara, ndashonje byataye. Ariko abantu bazi rero bakunsetsa. Ni ukuri. Uri kumva ushaka kugura amandazi? No. Ibaze ko Ndashonje, ndashonje. Ibaze ko iniyumvisho uri gutuma amandazi. None se turarya iki? Yaguseka man, turarya boyiro se we. Wowe basi mushaka ikintu tujya, ariko ngende kumva. Umva se ukuntu bimeze nyine, nanjye kukureba nyine ko wabyutse nyine, nkubaze nimba uyu munsi hari gahunda, ukuntu bimeze, njya kugutembereza. Urumva se ntushaka kureba mu mujyi? Turajyana na wa mukobwa? Turajyana, nta kibazo. Cyangwa icyumweru turajyana? Turajyana. Sha, umva, niba tujyana, genda ujye kureba, tugende tujye kurya show. Wiki? Tugende tujye kurya show ya mwana. Ntabwo wakunze umujyi. Ngo? Umva noneho ukuntu bimeze, ngiye kubabwira bitegure tugende. Nimba uri kumva ufite inzara, turanyura ahantu twiyakire. Mushakishe ikintu kuko ndi kumva inzara cyane. Sibyo? Bona rero noneho dusubire mu kazi. Allo Peter, bite? Uri kuri botike se, ko hari ikintu nashaka kuza kukubaza? Hey. Sawa, ndaje. Hey guys, umva se nibagiye kubabwira, none hano ugiye kubajyana, nizere ko mwese uko mungana mwaje neza, sibyo? Bya bintu byo kuza mutariye, mwakukubita mu kabari mukanywa rimwe, tukaza duteruye Alex nk'umurwayi, ntabwo mbishaka, sibyo baby? Cyane, ariko ibintu wiseka, ibintu avuga nibyo. Wowe turabizi, Alex, mu kanya turagutana mu maboko. Eh, tumutwaye nk'umurwayi. Reka, mwarambonye. Ako nta kibazo, ako ni akazi ka Minyoni. Mba ndabiyamye, nimunshinge. Ubundi se kumucyura ni ikibazo? Sinjye usanzwe umucyura, mba nta gishya kirimo, ahubwo tugende. Ariko namwe mwarambonye, ubwo murabona ari njye urazi wasinze, eh? Ubwo ndushaka nyine gutsinda, eh? Ese undi nimushaka misinde se tugiye kunywa dusinde? Ya, mubanguke tugende wa. Ese ko mbona mufite ubuto? Semaze turagenda n'amaguru. Muhumure se, ntabwo muzi umutipe ujya udutiza imodoka ko ari hariya hirya? Ndahita nyifata, turahita tugenda nta kibazo. Muze tugende, Alex. Sinzi niba ndagira. Do mbivuga, do uyu nguyu. Amakuru se, Peter? Nasanzwe mama Kigo, bimeze bite wowe? Sawa, wowe se umeze ute? Bisa neza, ni ubusanzwe pe. Ndabona biri Cyane cyane ubona se biri kugenda usanga kugenda. None se ntabwo uheruka kuvugana na papa Kiki muri telefone yawe? Kiki. Kera umuntu duherukana kera, yaba mu kabari, yaba kuri telefone. Hari umuntu duherukana pe, ahubwo se reka nkubaze, uze kumbaza umuntu wagamburarana, si ushaka kunyumva ubu ngubu? Ntabyihorere. Gusa ubu urabona ndamutse muri iki gitondo nkuramukira aha ngaha nje kumukubaza twararanye koko? Reka, nta makuru mfite mama Kiki, ahubwo se mbwira bimeze bite? Nta makuru ufite byo rero. Njye kubona mbona ejo mu gitondo umugabo arifashe nyine, aramutse apakiye ibikapu, ngira ngo ni ka kazi ke nyine gasanzwe, kumbe umva ntabwo byoroshye. Yapakiye ibikapu, imyenda, ibintu byose arazinga, ngo agiye mu kazi ngo iyo ngiyo mu mujyi. Izina rye? Tugira ngo aragaruka. Ubwo rero tugume tumutegereje mu rugo n'abana. Umva, njyewe ubu ndeba naraye nicaye ngo ntegereje umugabo, mbona burakeye ntampamagaye, ntari gufata telefone, ndabyibaza numva birancanze. Nibwo kugira igitekerezo rero cyo kuza kukubaza. Wenda numvaga mushobora kuba mwaraye mwanasinze, bikaba ngombwa ko mujya kurarana iwawe, niko kuza kumukubaza. Reka, iyo nkuru niwe muntu wa mbere nyumvanye. Ahubwo se ngo papa Kiki ahantu yagiye yatumye ararayo buriya ni hera? Sha, byihorere Peter, nanjye ubu byancanze kabisa. Ariko reka dutegereze turebe, hari igihe wabona aje. Aha ntawamenya. Eh, umva baruma, wowe nyine uzane Skol imwe na Mützig eshatu, sibyo? Ubanguke, ibyo kurya ndabamutumanye. Sawa simba? Simanye Skol imwe, Skol imwe. Akandi karawundi ndakubwira baruma. Nababwira. Mujye nazane. Umunsi ni ugushya. Si ibiti umbona uri shy ukuntu. Erega Alex yaraje, Alex ata gutya. Alex ubu yagera ahangaha ni tumwe koko. We biti. Alex yaraje, Alex nakwemeye cyane, ariko ntabwo byambaye, ni ibisanzwe. Uretse gato. Umwana ibisanzwe. Uteretse unyweyeho round. Nanjye nibyo nari ngiye kuvuga, nanjye nibyo nari Yayemeye. Nayemeye, ibisanzwe. Oya nyine, Oya. uretse iriya ubundi yagomba kuyishyira, ni gute uhereza ahantu kiriya kigatereka? Nubwo mungira umunyacyaro. Serivisi. Cyaro. Ntabwo bibaho. Gira vuba. Njye noneho tutayishyiraho. Nubwo mungira umunyacyaro, nawe uri umunyacyaro, agomba kuzana indi round. Ntabyibagiwe, se umuntu aba yanyweye amazi. Cyakoze Alex, uyu munsi ntudusebye, uburyo mutaba wasinze buri gihe. Mwarambonye, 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 Ntabwo nabyibagirwa. Ubu ngubu ni njye nawe. Noneho reka nanakwegera neza bakureke. Tipe banga. Byose kandi. Barumana namutumye icyo kurya ariko ntabwo. Ako ngiye hari ikintu mbona ubu. Ni gute twicarana n'abagabo bangana gutya mukambwira ngo umuntu umwe niwe ugura mushyireho inzira ngo Zana round sha. Barumana. Bajya bakugezeho ngo Njyewe zobizize ibintu byo umva Alex nawe Amafaranga arahari. Mignone, cheers. Amafaranga arahari. Avugira ikizima. Hari ikibazo mufite? Urashaka. Amafaranga mufite? Dore n'ejo Njye bundi navuye mu rugo bakenera akabyera Alex. Umva mubwire kwe. Nibyo navuye mu rugo mu Akira, akira. Cheers bro. Akira. Njye nibyo namubwiye, najya kuva mu rugo azariye kuko ibintu yajyaga dukora muri iyi minsi ntabwo araza yasinze iki n'iki. Si mu kanya. Uyu Mu kanya araba yasinze. Bako se uyu umva, reka mbabwire njye, reka mbereke agatekerezo keza. Nituva hano mbabwire game dukina, action na violence. Ninde uyizi, ninde utayizi? Njye ntabwo Ntabwo. Nyine Oya, mbabwire. ukina na Alex. Queen wimbihiriza. Ukuri ushaka kumenya ni ukuri. Sasa wowe turakina. Ariko urimo uraza. Ahubwo ukuri guhisha ni ubwo. Ariko ndebera ngaka kandi tubereye 20 twonyine none seriveri ziza 90 kandi naje imigabane nta kibazo byose se si Alex abyishyurisha Alex ndabona ubanza ni fagitire. Iyo ntari. Ni 90,000 ariko nta kibazo. Aya ngaya nta kibazo, ntari, nta kibazo rwose, ntari. Reka amafaranga kuri wowe ni nk'inda ku mukino. Oya, nta kibazo, amafaranga nta kibazo. Seriveri ndaguhanga. Ni 90,000 man. Akira. Turatazi reka bishyura Alex, ishyura dutahe hano. Eh, okay. Noneho tumaremo. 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 Murihutisha abantu namwe. Umva, amafaranga yanjye ndayabuze, ndayabuze. Umva. Uzi amafaranga? Amafaranga yanjye ndayabuze. Yo kwishyura? Ndayabuze. Nsohokanye n'abasazi noneho ibintu ntabyo nzi. Amafaranga yanjye ndayabuze. Ubwo iki? Reba hose wanasanga washyize no mu nkweto. Abasesi b'abajama bavuze. Amafaranga yanjye ndayabuze kandi nari nyafite. Ese ugiye kudukoropesha hoteli koko? Wari uri kugona mu gitondo byo kuniha umugongo, ukoze akazi kose se wakoze icyo ni fone, reka ndayitsindire, umva iyi nayo ndayitsindire.